azenguruka stade. Ibyo bintu hari icyo mubiziho? Ibyo ntabyo tubiziho. Niba ari umukecuru ukora muri stade, harimo abakecuru benshi. Hari bamuzanye ufite uruhara. Inde? Umukecuru ufite uruhara niwe wamuzanye. Umukecuru ufite uruhara. Ariko reka maze nkubwire. Ariko se Imyemerere ejo izahomba. Ejo imyemerere Ibyo yawe bintu mwagiye mubyigura. y'abantu b'Impara, oya, ejo muzahomba. Si bya bine Emile yavugaga, abantu batangiye kubaza. Ariko buriya Claude niwe wayobora Emile muri kiriya gihugu cyo hakurya, cyangwa ko Emile niwe babiri muri studio? Ubundi ikibazo nari mfite ni ubwoba bari bafite. Urumva, uretse gato mbanze nkure. Nta bwoba dufite. Na Radiyo Rwanda na kuri social media narayibonye yapositinze ko itike ya makeya yahinzwe cyane. APR buri gihe iyo tugiye kuyakira bagira complain y'amafaranga. Oya, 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 Uretse oya. gatoya. Jean Paul aho Soma ngaho, mbere, aho uretse ngaho, niwowe gakomoje. Reka Jean Paul asoze. Mbere nkakavuga. Reka Jean Paul asoze. Mbabare umpe musubize. Yes, ntabwo ijambo gusa. Usanga mbere ngize amahirwe, wenda ubwoba buri kugenda bubashiramo gake gake n'ingingimira y'amafaranga ngo muzawurebera ku mateleviziyo. Nabonye ibitekerezo byinshi. Urabona nka page ya Radiyo Rwanda ibikurikirwa n'abantu benshi. Harimo abavuga ati: "Tuzawurebera ku mateleviziyo, muturangire ahantu." Abareba bakabasubiza bati: "N'ubundi nimusanzwe mwinjirira ubusa, twebwe tuzinjira tuyirebere." Match ibanza, buretse gatoya, match ibanza. Songa mbere, nabwo umwanya wowe. Ariko ko hari umwanya uhagije. Byari bitandatu byose imyaka. Ikihe kibazo? Byari bitandatu. Match ibanza, umufana wa Rayon Sport, ubwo reka mvugire abareba. Nta n'uwaje ariko. Umufana Uretse ko ntawaje. n'uwa ngwiki. Nta n'uwa haje bashimwe mwatwari twicaranye mu mwanya. Muri stade. Kubera invitation. Dufite iminota 4 kugira ngo twakire umuntu w'amakuru. Ndagira ngo ukoreshe umunota umwe na songa mbere umwe. Muri stade icyo gihe umufana kwinjira mu kibuga iya make yari bitandatu, byari bitanu kwipimisha. Ndiyo. N'igihumbi cyo kwinjira kuri match ya APR. None Rayon Sport iciye bitanu, APR ngo Rayon Sport, Rayon Sport. Jean Rayon Paul, Sport. Mufite ikibazo cya mikoro tubishyurire. Mwaciye make iyo mushyiraho Twebwe kenshi. tubitubwire. Jean Paul asoza. Ariko se, Umunota umwe, umunota umwe, songa mbere reka asubiza Jean nkubwire, Paul. ndabanza kuri message ndi kureba hano. Abafana barimo baravuga bati: "Jean Paul arimo arihagararaho, twebwe amatike twarayaguze kandi nta bwoba bw'amafaranga dufite. Bwira Jean Paul ko APR atari abakene kurusha Rayon Sport." Icyo kintu reka mumenyeshe ikintu cyo complain. Ibijyanye n'imyinjirize, abareba n'abakire. Nijye mfite ijambo ubwo. Bisi yajyaga iducika ikijiti cyo ntabwo yize. Claude, mu mwanya wanjye nkoresha umunota wanjye umwe. Icyo nshaka kumenyesha abafana ba APR, bariteguye. Ibintu uvuga by'ubwoba nta buhari. Ikintu cyitwa intsinzwi ntayo, nta niyo twiteze. Tubatsinze gatatu, wabatsinze ntawe yagiye, arahari. Adil umaze kubakubita inshuro eshatu arahari na n'ubu ngubu. Ndababwiza ukuri ngo ejo icyo muzacyura ni amafaranga tuzaba twabahaye. Ikindi mazakubwira ni uko ku kintu bavuga ngo cy'abafana mushidikanyaho, abafana bacu bariteguye n'uyu munsi kimenyimenyi. Uyu munsi hari inama y'abafana b'umujyi wa Kigali bose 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 i Nyarutarama. Baza guhura i Nyarutarama, amakomite yose, kugira ngo Ibanga ryacu rishyize. Ah, oya, ni ngombwa, nta kibazo, kugira ngo n'abatari babizi babimenye. Ntabwo ntacyo duhisha. Jean Paul turamushyikiza, azabona ikiza. Ibanga ryacu. Reka Jean Paul, reka nakubwiza ukuri, reka nkubwire ikindi kintu. Umuntu utangiye amasegonda mwivugiramo, ejo uzabona iby'amaso yawe atigeze abona, abatazaba baje bazumva iby'amatwi yabo atigeze yumva, kubera ko APR ukuntu yiteguye biri hejuru, birenze ukwemera. Urakoze cyane. Byaba byo bya pasiteri bizanye mu mpuza. Ah, ibyo byihorere bya pasiteri, Claude, byihorere. Claude, umunota umwe n'amasegonda make cyane. Hari umuntu urimo kuvuga ati: "Mutubarize abareyo iby'umukecuru ngo bafite ngo wavuye mu bihugu by'abaturanyi urimo kuzenguruka stade." Ibyo bintu hari icyo mubiziho? Ibyo ntabyo tubiziho. Niba ari umukecuru ukora muri stade, harimo abakecuru benshi. Hari bamuzanye ufite uruhara. Inde? Umukecuru ufite uruhara niwe wamuzanye. Umukecuru ufite uruhara. Ariko reka maze nkubwire. Ariko se Imyemerere ejo izahomba. Ejo imyemerere Ibyo yawe bintu mwagiye mubyigura. y'abantu b'Impara, oya, ejo muzahomba. Si bya bine Emile yavugaga, abantu batangiye kubaza. Ariko buriya Claude niwe wayobora Emile muri kiriya gihugu cyo hakurya, cyangwa ko Emile niwe wamuyobora? Ariko se umuntu atangiye Ariko se nyine uwo mukecuru arahari? Nta mukecuru uhari. Niba hari Uwo mukecuru yaba yazanywe na Emile. Umaze Abafana bakomeje kwerekana ukuntu twagiye tubatsinda. Ah, babereka ati babwire Njye babwire. Umukecuru usanga mbere hari uzi Niba hari umukecuru uwumvishe. uvuye i Nyanza, Wavuye muri Kongo, Mubaze Mimi. waje n'imodoka y'abareyo. Ndavuga ngo ejo muzakutana Reka mfashe n'umupfumu wanyu. Reka mfashe Claude. Ejo izo mpara rwose. Mpamya ko Emile muri kiriya gihugu Claude se yagenda avuga. Arahasi, nyine arabivuga. Emile niwe wajya wenda kumuzana, ariko Rayon Sport Ariko nyine ndashaka kumenya umukecuru yaje gukora iki? Icyiza gihari, twebwe Rayon Sport ifanwa n'ingeri zose: abakecuru, abasaza, Abana. abana, Abapfunyikira. ibikwerere. Ariko uwo mukecuru Jean Paul Umukecuru wavuzwe na media zose. Usanzwe ngo yavuye muri Congo. Njye nakubwiye ko abarembo twese uko tubona ahangaha, nta muntu wajya muri kiriya gihugu keretse Emile ariwe udufashe ukuboko, kandi Emile ni umufana wacu. Ubwo se Emile niwe wajyana y'abagabo? Jean Paul yigeze kuvuga, mu byibuke, avuga ngo ari abasenga, ngo ari aba, ugeze kuvuga ngo abapfumura, abo nabo reka maze. Ariko iryo jambo ntabwo rivuze. Navuze ngo abasenga. Nta bapasiteri bakibona, pasiteri watinyuka bishyura mu Twicaye ahangaha yabivuze, ariko inzira reka Hari umusilamu, hari usengera mu musigiti, hari usengera mu kiliziya, hari usengera muri ADEPR, bose abareba aho bari. Munyemerere, munyemerere. Buri wese ijambo. Munyemerere. Amasegonda make dusoza. Munyemerere, n'ubundi tugiye gusoza kuko mu kanya tugiye kwakira amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ubundi tuze dusoza. Reka twakire uje kuvuga amakuru agezweho kuri iyi saha y'isaa 4. Ubundi muze muce impaka. Ubundi muze muce impaka, ariko tugana ku musozo. Murakoze cyane. Gusa mbabwiza ukuri, ndakeka muri Bukasaga ya Iranzi na Rugwiro bafatirwa ku Gisenyi, bari bagiye gushaka. Nemere wari wabajyanye? Najyanye nabo, ndafunga naho mba nicaye na Claude, simba nicaye. Byabaye nabwo byera kuba. Urumva? Ariko kuki ako kantu none kuki nta mukinnyi Rayon Sport yizamuriye uvugwa muri iyo dosiye? Oya, no, Kuki oya. hazamo Rugwiro na None Iranzi? se reka mvuge ukuri. Mwabatumye kugira ngo Reka da, ubwo byanze bikunze ubwo Emile niwe wari ubafashe akaboko. Twinjira gusa, ikintu agomba kwivugira, kwisabira ni kimwe: uyu mutoza, uyu musifuzi ugiye kudusifurira, tumufiteho cauchemar. Ishimwe Claude Cucure. Ya, tumufiteho cauchemar. Abakunzi ba APR, ku gitego cya kuri penalty twabonye kuri 90, mu minota 94. Uramurenganya. Kuri 20 z'ukwa 4 2019. None se mashaka kuvuga abasifuzi? Oya, njye ndi kwisabira. Emile wasifura kweli? Tumufiteho cauchemar, urumva? Ubwo ibyo umukecuru tubyihorere, turekere aho ngaho. Turekere aho ngaho. Turekere aho ngaho. Kuko umusifuzi abakecuru bava mu Congo aba ari benshi, ariko banaza Bwana Emile, Bwana Emile, umusifuzi Cucu Ishimwe Claude Ndamwubaha cyane. ntabwo ari we wemeje Oya, penalty ndamwubaha. mwatsinzwe na Rayon Sport. Oya, ntabwo ari we n'abavuye. None umuteye iki kibazo? Na penalty yari nayo, ariko dufite cauchemar. Iminsi yigaragaza. Ku munota 94 dutsinda igitego, aricyo nkubwiye cyo kimwe. Ariko ibyo bintu bisobanuye neza. Ubwo ikibazo kihe kuri penalty wemera ko Reka yari? nkubwire, reka nkubwize ukuri. Ntabwo biri gusobanuka neza. Urumva? Uragira uti penalty yari iwe. Reka nkubwire. Atari ku munota wa 94. Oya, riga numva Nanjye ibyo yaravuze. garagaza Yaba impungenge yariyo, ufite kuri Cucure, atari- zumvikane. Nta mpungenge mufiteho, ndamukunda pe, ni umuntu ugira ukuri mu kibuga. Ariko igihe tumuherukira ni umunsi twarose nabi nyine, umunsi dutsindwa igitego ku munota 94. Oya, urumva ko uretse ndangize, ndansoze. Icyo ngiye gusaba ni kimwe: sasa ejo hazabemo feya, dukine umupira. Ariko icyo ngicyo kimwe, kugira ngo batazabona n'ukuntu iyo minota iza kuza cyangwa hagira unigira ibitekerezo bibi, turatsinda ibitego biri hejuru ya 2. Ibyo Urakoze cyane. nakurangije hejuru ya 2. Tugana ku musozo rero, tugana ku musozo, buri umwe ngiye kumuha amasegonda makeya avuga Icyo nari ijambo ngiye rya gusaba, nyuma yifuza ndakisabira kuvuga, avuga na résultat yumva zizabera. Ndakisabira ikintu kimwe ku bafana bacu. Icyo nababwiye ni kimwe: iriya stade ni ntoya, natwe nyine turayuzura. Umunota urarangiye. Uraye, natwe twenyine turayuzura. Aba APR ba bandi navuga ngo ba Brenda baguze amatike, ngo ba Fayina baguze amatike, utarayigura nashaka arekera aho ngaho, azaburebere kuri TV, kuko stade yuzuye byo. Uretse bingahe rero? Ntabwo stade yari yuzura, wita uvuye. Oya, niyo ndavuga ku bacu niko ndi. Oya, wiva mu stade yuzuye, wita uvuye stade tuzura abakira se, ntabwo stade yuzura. Uzawureba. Urakoze cyane, urakoze cyane. Urugo rw'iwawe ariko stade. Okay. Emile, usoza utubwira ibyo uzatsinda Rayon Sport. Njye nabivuze, mbivugira aha ngaha, ndabisubiyemo: ejo umuzungu azavuga ati ndisubiyeyo, agira amaze kwirukanisha abatoza batatu, uyu ni uwa kane ugiye kugenda, aracyari hano. Icyo ndi kumusabira ni uko Imana yanyumva ibitekerezo bya komishako, ati banamuhaye n'andi masezerano y'imyaka 5. Turamukunda, turamwubaha. Imana Imana abanyabyaha yisaba. bumva gakeya. Urakoze cyane, tujya ku isonga mbere. Njyewe nigeze kubabwira ko nshaka guca impaka ku byavuzwe byose. Jean Paul yavuze ngo abasenga bagira gute, abo ntabwo tubashinzwe. Ikintu nshaka guca impaka ni uko inzira zose muzakoresha zose, ntabwo muzadutsinda, tuzabatsinda. Abafana ndabasaba, nk'uko imyiteguro mumaze iminsi muyirimo. Muzabibonamo, mukomeze mwitegure. Abatari bagura ni mugure, amatike arahari. Icyo nsaba Jean Paul ndetse na Claude, nk'uko twatangiye tubivuga, serivisi, donc icyo tubasaba no kugira ngo stade muyifungure kare, abantu ntihagire abahutazwa. Icyo nzi ko ari ikintu mugomba gukora, ko natwe iyo twabakira ngo turabibakorera, ndetse abantu bakajya mu myanya bakurikije uko baguze. Ikindi ngira ngo mvushishikarize abafana ni ukuvuga ngo izo nkingo ni ngombwa, nta muntu ugomba kuza adafite inkingo ebyiri, icyo cyo kimenyekane. Ikindi, nta muntu ugomba kuza, nk'uko Claude bakomeje babisobanura, Jean Paul, batishyuye. Ariko ngira ngo nsoze vuga ngo Amasegonda. Jean Paul, twebwe icyo tuzabatsinda, tuzabatsinda ibitego bitatu, muzabyitegure. Ndabivuze, mbivugiye ahangaha, mubyitegure. Emile yavuze ngo umutoza azagenda, si umutoza gusa, hari n'abandi bazirukanwa, ndetse n'abari muri iyo myiteguro bose. Urakoze. Ngira ngo nshimire rero mwebwe mwatwakiriye, ndetse nshimira n'ubuyobozi bwa PFC ndetse na coordinateur wacu mu bafana mu rwego rw'igihugu. Urakoze cyane. Tujye kuri Claude, tuze gusuzanya n'umuvugizi wawe. Agakiragishwa wakongeraho dusoza. Igihe cyo nakongeraho ni uko nigeze kumva basonga muri bavuga iby'ama fan club n'iki, ngo niba ari icyenda, ntabwo rero nayarondora yose, ni menshi, ama fan club hafi 50, ariko nzi neza ko bose Icyenda na biteguye. Kigali, n'aya Kigali gusa. Songa mbere wimvugiramo, ndabona uri umuntu w'umugabo. Nkaba mbashimira uburyo bari kwitanga mu buryo kugira ngo bashyigikire ikipe yabo. Niba ari mu Ukandagiye mu bimene by'amacupa. Bagize neza ko banabivuzeho, impamvu hari kuva abafana benshi bakava muri Rayon bakajya muri APR Umudamu wa Demokarasi. ni uko nanjye ninjiyeyo Kandi umugore nkakura wawe ubufasha. afana. Yarahindutse kera. Ah, yeah. Ubiheruka ryari? Niyo mpamvu rero ubu ngubu icyo mubwiza ukuri ni uko Nyanza twarayinjiriye, tugomba kuyikuramo abageni, tukayikuramo n'abafana baza muri APR FC. Icyo nicyo kintu cyabaye. Ruvuyangana, nagira ngo ukomeze kugira ngo Jean Paul Amasegonda make. Numva so icyo yakubwira rero kuri match ejo, ikituzanye ahangaha ni ugukangurira abafana bacu. Rayon Sport turabizi ko iraturusha, ifite abafana benshi, ariko bakeka ko bafite benshi. Twe tuzi abafana bacu. Twe igitego nikijyamo, ubwo muzamenya ko stade abishyuye amatike hafi ya 75% ari aba APR. Hari abana bakubwiye ati twebwe niyo twaburara, ba Brenda bakubwiye ati tuza twamaze kugura imipira yacu, kuko nicyo ndi kubwira umufana wa APR: kugira ngo wabye umureyo, jya ku cyicaro cya APR ufate umupira wanditseho 50 unbeaten match, bajye banabyibuka. Ejo bazaze bayambaye. Bazi oya, wicaye n'umureyo ajya kureba yikanga avuga ati: "Ah, abantu se tubagizwe n'iki?" Ariko icyo mubwiye, ejo azavuga ngo Gerandre namara kubona match azavuga ati: "Mwarambeshye, ikipe ntabwo yabaga mu Rwanda." Tuzakina match, niturangiza ababwire ati: "Gerandre kwanza." Anabivuga no mu gipolitike kugira ngo abyumve neza nawe. Nta kibazo, bambwira. Nabivuga no mu gipolitike, reka byose burya kugira ngo n'umutoza wa Rayon Sport n'umunyapolitike abyumve neza. Burya iyo muri munani, iyo uvanga igipolitike ugashyira muri kidage, twumva bijyanye aho. Nabwira abareba ngo Gerandre azabivuga nko mu gipolitike, avuga ati: "Vu paraskasa," ati: "Nishyiriyeho vu parakasa." Ubwo baragiye nuko mu gipolitike bavuga. Turabanza turebe iryo jambo. Oya, tutabeshya je abantu. rentre chez moi, je rentre chez moi. Ariko nanjye mbasuhurize Jean Paul, karibu cyane. Urakoze cyane. Nanjye umusango. Nanjye reka ni umusango ahangaha. Jean Paul Nkurunziza ni umuvugizi wa Rayon Sport, yinjiye muri studio, yinjiye no mu kiganiro. Jean Paul, waramutse? Ya, mwaramutse, mwaramutse. Umeze neza? Claude yari yagowe. Ndi kubagaragura nanjye mu kanya, ndafite umusaza. Aba bagabo babiri uko babona n'ibiro byabo barimo kuganira gipfura, ariko nawe urakoze cyane kwinjira muri studio za Radiyo Rwanda. Mu by'ukuri match ya Rayon Sport na APR ku munsi w'ejo harabura amasaha arabarirwa ku ntoki. Kamera mu buyobozi bwa Rayon Sport nimwe mufite akazi kenshi. Tubwire ibijyanye n'ubuyobozi, mwiteguye gute ikipe y'ingabo z'igihugu muri rusange? Nk'ubuyobozi ni umukino murimo gutegura gute? Murakoze. Ni umukino ukomeye, ni umukino ubusanzwe murabizi winjiza abantu hagati y'25,000 n'30,000, ariko kubera COVID-19 murabizi ko tuzinjiza kimwe cya kabiri. Twari twifuje ko twakinira kuri stade nkuru y'igihugu, Stade Amahoro, ariko kubera ko hari imirimo iri kuhakorerwa ntabwo byadukundiye. Dushaka rero stade ya kabiri, ni Stade Regional Nyamirambo. Abayishinzwe, umujyi wa Kigali, batubwiye ko yakira 8000 by'abafana, biba ngombwa ko duhita duhabwa umubare w'4000. Urumva match cyangwa se event yari isanzwe ihuza abantu ibihumbi hafi 30, bikahananuka bikaba 4000 ubwabyo. Kuorganiza icyo kintu, abo bantu 20,000 na bingahe biri buze guhomba match byajyaga biza ku kibuga, ntabwo ari akazi koroshye, ni akazi gakomeye. Rero twagerageje gukora inama zitandukanye, twe nka Rayon Sport nk'ubuyobozi, tureba uburyo abashyitsi bacu twazabakira neza, bakicara nk'abisanga ku buryo Rayon Sport, ariko Rayon Sport yo tuza kuba twumva umutoza mu kanya icyo atangaza, ariko reka tubanze tujye muri légende ikomeye cyane y'ikipe ya Rayon Sport, yitwa Sembagare wa Semba. Abareba Sembagare. benshi cyane mu myaka yo hambere Harya baramuzi. Nta ndirimbo ya Rayon Sport arimo ra? Cyane. Sembagare ndamuzi cyane kabisa, umugabo. Urumva? Ubwo rero nawe ni umwe mu ba légende bahora hafi Rayon Sport, kandi banayikurikira mu buzima bwa buri munsi. Ubwo rero muri ya gahunda yawe y'umu légende twabazaniye, reka tubanze tumwumve. Ubu asigaye aherereye he? Ikipe ya rubanda na kera Rayon Sport yahoranye abafana ku mpande zose z'u Rwanda. Aho twajyaga gukina hose twasangaga batwiteguye, bikiyongeraho n'ababaga baduherekeje. Ni Rayon Sport kuva na kera yagiraga abafana. Ikipe rero y'abafana itera motivation cyane, bituma umuntu akora cyane kugira ngo ubashimishe, ariko nawe utere imbere. Abakinnyi bo ni benshi, kuko urumva nakinanye na génération nyinshi. Hari nk'iyo nasanzemo ndetse ba Pupu, ba Gasa, ba Nusa, ba Kasimu, bari abakinnyi bafite inararibonye kandi banagushyigikira bagira ngo utere imbere. Genda dukina n'abandi ba Risara, ba Mikomiseri, ba Kalisa Claude, ba Emedorari, ba Kanyandekwe, ni benshi cyane ku buryo nta génération. Hari abagendaga basaza bavamo, ariko hazamo n'abandi ba Batista, génération za ba Batista. Urumva ko hari aba Mateso, ni génération nyinshi zagiye zinyuramo. Mbega n'iyo myaka 10 namazemo nagiye mpuramo nk'abakinnyi b'ingeri nyinshi zitandukanye, ku buryo ntabwo avuga ngo aba n'aba, ariko niyo mvuze nk'ayo mazina nawe uhita wumva ko hari ayo wumvaga wenda kera. Ariko reka mbere 89, igikombe twatwaye i Bujumbura muri tournoi ya Brarudi, twari twatumiwemo na Kiyovu. Noneho n'icyo gihe duhita dutwara igikombe cya Trophée Habyarimana, nicyo bita icy'amahoro ubu ngubu, gitangira gusohoka gutyo. Urumva ko kugeza n'94 nazo urumva ko twari twasohotse, ariko twatwaye igikombe. Ntabwo navuga ngo ni byinshi cyane, ariko hari ibihe umuntu atagenda yibagirwa. Mbega n'icyo gihe cyose umuntu yamaze mu ikipe. Oh, ibihe koko ntabwo yari bimwe. Hari igihe mukenewe mugatsindwa, nk'uwambabaje wa mbere n'uwo twatsinzwemo na Kiyovu, ariko ubunani noneho bituma umuntu arya ubunani nabi. None yari kuri 31, badutsinze igitego cy'intsinzi nyine cyatsinzwe n'uwitwa Shabani Maneno. Umukino wumva rero twari ubunani nabi, ariko hari n'indi nyine umuntu ntabwo yararaga ameze neza. Nk'uwo nakubwiye twaba batwaye igikombe Bujumbura ni hanze, hari nk'iyo ngiyo twagiye dutsindamo ibikombe. Hari n'undi mukino twatsinze Mukungwa, tsinze igitego cy'intsinzi. Urumva ari imikino myinshi umuntu atakwibagirwa yose, ntabwo ariko yahise iza mu mutwe ngo umuntu ayirondore. Hari nk'icyo gitego natsinze, uwo muzamu Sinanga Paul yarindiraga Mukungwa, ariyo Musanze y'ubu ngubu. Hari icyo natsinze Bujumbura, dutsinze Kiyovu, dukuraho igikombe. Ibitego nibyo byanshimishije cyane mu buzima. Oh, natangiye nkina ku ruhande nk'umweriye, ubu babita winger gutyo. Ariko abatoza nagiye mpura nabo batandukanye nibo barebye wenda qualité nari mfite, bampinduramo umukinnyi wo hagati usatira. Akenshi nabaga ndi nko ku 8 cyangwa 10, ariko ku 10 niho numvaga meze neza, hari abita numéro 10, kuko hari bufite uburyo bwinshi bwo gutanga amapase, uburyo bwinshi bwo gutsinda igitego. Numva aho ngaho ariho nisanzuraga, kuko umupira ubu warahindutse n'igihe twakireraga, kuko ubu ngubu umupira ni amafaranga. Ikipe idafite amafaranga, ari itahembye abakinnyi neza, itabaye prime neza, itaguze umukinnyi ishaka, ntabwo yagera ku musaruro yakagombye kugira. Reka ko no muri iyi minsi Rayon Sport nicyo kibazo ifite, kubera ko bagiye ku isoko batsinze, kubera ikibazo cy'amikoro ntibashobora kugura ba bakinnyi beza b'intoranwa nk'uko bakagombye kugura. Urumva rero nabyo bigira ingaruka ku musaruro. Ni. Nayo mpamvu mbega iri kuriya mwanya iriho ubu ngubu, kubera ko baguze batsinzwe, ntibamenyerana. Naho umutoza aragiye, haje undi, nimba ko nta automatisme bari bagira nk'ikipe, kandi ibyo bigira ingaruka ku musaruro, nuko mbibona ngewe. Nigeze guhamagarwa rimwe, ariko icyo gihe nta match officiel twigeze tulivura, kubera ko mbere ikipe y'igihugu ntabwo yakundaga kwita mu gihe mbega nari meze neza. Nguwo Sembagare wa Semba, umu légende w'ikipe ya Rayon Sport. Benshi baba bifuza kumenya aho abakinnyi nk'aba ngaba baconze ruhago bakanyuzaho mu mupira w'amaguru aho baba baherereye. Ariko mugaragu, urumva yuko Sembagare wa Semba aracyahari, kandi akenshi dukunda kumubona no ku masitade hariya. Dukunda no kubona kuri stade, ko njye nigeze no kugirana nawe ikiganiro, mubaza ko bakunda kuvuga ko ubureyo buvukana, wese we nawe yaba aravuka, yambwira ko byaje ubwo yerekezaga amakipe ya Rayon Sport. Ikindi navuga ko ubise ko ni umukinnyi watangiye akina nka Sema bakina ku ruhande, ariko umutoza aza kumugaruramo hagati, haba umukinnyi mwiza. So navuga ko rero kuba abakinnyi nk'aba ngaba cyangwa se aba légendaires nk'aba ngaba, ubundi amakipe nka niba akubwira ko ari uw'umureyo, kandi buri gihe tumubona kuri match za Rayon Sport nayo yakabaye imwitabaza, kuko ashobora kuba yaba umujyanama mwiza, kuko uretse kuba yarakiniye akaba umukinnyi mwiza, yakomeje n'ako kantu ko kuba yaranize, akaba n'ibyo yize ari byo bimutunze kugeza ubu ngubu. Ashobora kuba yaba umujyanama mwiza, kuko uzarebe ejo bundi warabonye ko ubwo bafunguraga stade Ya Senegal. ya Senegal, warabonye ko Senegal mu byo bakoze, ni ukuvuga ngo icya mbere warabanje, icya mbere stade bayitiriye wigeze kuyobora igihugu cya Senegal. Ikindi, wabonye ko bamwe mu bakinnyi, cyane ubwo barimo nka ba Diop bitabye Imana, abagore babo bari bahari. Ni ukuvuga ngo ndetse yewe n'igikorwa cyari kirimo abakanyujijeho bose, ubona ko Senegal yo bari batekereje ku bantu bakanyujijeho. Ni ukuvuga ngo abakanyujijeho akenshi iyo ubitabaje hari inama nyinshi bashobora kuba batanga. So niyo mpamvu rero navuga ko n'uyu niba nka Sembagare kuba agihari, Rayon Sport yakabaye iprofita, ikaba yamwifashisha mu bujyanama nk'umuntu wabaye umukinnyi ufite experience. Ndetse wumva ko tunaganira njye yanambwiraga, akanyereka byinshi, ibibazo bihari n'ibyo nuko byakabaye bikorwa. So n'abo abagabo nk'aba rero bakaba bahabwa agaciro, cyane cyane no mu makipe aba baranyuzemo. Mu makipe baba baranyuzemo. Derby igomba guhuza ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya APR rwose yahumuye. Ku munsi w'ejo Dinyo yari ari hariya mu Nzove mu myitozo y'ikipe ya Rayon Sport, yaganiriye n'umutoza wungirije Romami Marcel. Ibyo turangije umwitozo w'uyu munsi, twitegura match ya APR yo kuwa gatandatu. Urebye abakinnyi bose nta kibazo sauf Bukuru. Urebye ndumva nta kindi kibazo twaba dufite. Bon, ubundi Onana afite ikibazo, urebye ni umugongo, colonne vertébrale. Ejo yakoze imyitozo ashaka kugerageza ko yareba ko yatangira neza. Ntabwo abashije kurangiza imyitozo kuko yahise akomereka, kandi ahita ajya guca mu cyuma, kuko mu cyuma, bitewe n'ukuntu muganga ukuntu yansobanuriye, basanzemo hariho ikibazo ku mugongo we. Muganga bahita bamwandikira imiti na repos y'ibyumweru 2 adakora ku mupira. Urumva nicyo navuga kuri Onana. Bon, urebye inzira yo tuyirimo, kuko turi ku gikombe, kuko ikipe iri imbere yacu turusha amanota 8. Turimo turareba ko kuwa gatandatu tuzabasha gutsinda, kuko tugabanya ari amanota turi imbere. Urebye ni match twiteguye neza conséquence, kuko izi match ebyiri tumaze gukina hari icyizere ziduhaye bitewe na objectif, intego ikipe ifite iyo y'igikombe. Ndumva ko turi bukomeze muri uwo murongo mwiza twatangiranye kuva kuri izi match ebyiri dushoje. Yego, itandukaniro rirahari, kuko ubushize urebye APR ntabwo yatsinze, ahubwo twaritsinze twebwe bitewe n'ukuntu twakinnye, kuko twabashije kubona igitego hakiri kare. Habamo ikibazo cyo guhuzagurika muri defense, ariko ubu ngubu defense ya Rayon Sport isigaye ari stable, kuko ntabwo tugitsindwa cyane nk'uko twatsindwaga mbere, kuko urebye hari ibintu byinshi cyane habayemo impinduka muri defense yacu, ntabwo tukigira ikibazo cyo kwankesa. Urumva ko APR yego. Uko twitsinze natwe ubu ngubu ntabwo dushaka kandi gukora iyo erreur, kuko ndakubwiye, mbabwiye yuko turi mu murongo mwiza wo gukomeza gutsinda, kuko kuwa gatandatu ntabyo muzabibona ko nibyo na adversaire twubaha. Yego, ntabwo byakabuza bitewe na objectif yacu cyangwa ikipe yo gutsinda buri mukino wose, kuko en plus kandi iriya ni derby yo mu gihugu, kuko ni match tugomba gutsinda. Bon, urebye umutoza yaje hari ikintu kinini cyane yongereyemo.